Ndetse kwenda gupfa. Icara ahangaha. Ako si wanyicaza. Umuntu arimo arapfa ngo bica. Ako gicu nawe. Marigayita wanjye. Gushaka ukuntu ugenza. Ihangane. Ukuntu tumugenza, turebe ukuntu twabuza kwa muganga. Gakwisi rwose. Yashyuhagaye. Gakwaya yamfashije. Ubu ni uburozi, ubu ni uburozi tujyaho bina. Ebaye aba marigari. Umuntu ari bubacike icyabaye. Ese wari mufite mituweli? Muri kubyumva ko umuntu yarebye ko umuntu yagiye. Mituweli yo ntawe. Uzi guhinda satani we, uzi guhinda, uzi guhinda satani we, uzi guhinda, uzi guhinda satani we, uzi guhinda, ariko satani we uzi guhinda. Sha, mbega inzara we! Inzara iri hano nayo ni rwizirenga neza neza. Ayiwe mada Marigari, Marigarita, Karame! Enda hano. Oh. Ni inzara ndakubwiye pe. Oyoyoyoyoyo, ase ku kugenda unyatuka ubundi bite byawe? Ese reka nkubaze, uyu ni umunsi wa kangahe ntarya? Umunsi wa kabiri. Umunsi wa kabiri ntarya, ubwo nta kibazo biba biguteye koko? Ahubwo nta kibazo biba biguteye udahaha. Mwana wanjye Marigarita. Cyangwa uri kumva ko ari wowe ushonje wenyine, twe ntabwo dushonje. Oyoyoyoyo, ako Marigarita, uyu ni umunsi wa kangahe koko ntarya, ntarya? Ni umunsi wa kabiri. Mwana wanjye Marigarita, Marigarita, reka nkubwire, njya hari igihe uzankura mu bwonko nkagukubita iyi nkoni, urumva, nkagufatanya. None se njye nawe wakagombye kujya guhaha ni? Ako se Marigarita, koko k'abagore mutajya mwiburira koko, wabuzana 500 upfundika ku gitenge koko? Weho ngo wowe mugabo, ni gute ubura amafaranga yo gutunga urugo rwawe? Ni njyewe uzagutungira urugo? Ibi ni ibigeragezo ndakubwiye. Nta mwaranze Ase gukora Marigarita. kera. Ubu koko iyo urebye ubona mbitse, mbitse amafaranga koko, ibi bikote byanjye byose ibi ngibi nta n'ikintu kibereyemo. Yewe yewe, rero Marigarita, ndabona ibintu byayoberanye pe, aho bukera turagwa ahangaha. Twahaguye ahubwo. Ese- Ese aho bukera mu twahaguye. murima nta bijumba birimo? Njye kubikura nibyo ushaka? Ah, Ibijumba ese. byonyine. Ziriya agasi se koko ni ngwagasi pe, nta tuboga, nta y'ubunyobwa, yewe. Semba nakubwiye ngo dukore Nta kintu. twizigama ukabyanga. Niba wicaye hano nkubwire, kuko ndabona ibintu byananiranye pe. Ese inzara mfite nawe niyo ufite? I? Nese ubwo uri kubona amazi wajya uvana ibintu byabagira aho ngaho? Basi avuga gake utankanga, urabona inzara mfite njyewe ariyo kubwira umuntu gutyo ukambwira nabi unkanga, ko nta n'ubwoba ufite koko? Nta bwana mfite, ariko reba, ariko uri kwifata mu rugo rwacu twabuzemo n'icyo kurya, naho urakubwira nawe ni hehe? Umva Mariga, reka nkubwire. Umva nkubwire, reba, umva nkubwire ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye guteka imitwe, kuko nintateka imitwe Ubwo si iyihe mitwe ugiye Ndagwa guteka? ahangaha. Iyihe mitwe ugiye guteka ubwo? Ndagwa ahangaha nintateka imitwe pe rwose. Umva rero, ndagira nti ugiye kwirwaza. Ye, njyewe nitwaza ndi muzima? Aza tuza ubanze. Njyewe nitwaza? Tuza ubanze wumva ibyo ugiye kukubwira. Ibyo byo kwitwaza ariko byo ntabirimo, ntabwo ndi bwitwaze takaraka. Ugiye kwirwaza, noneho njyewe mpamagara inshuti n'abavandimwe, urumva, baze badufashe nyine. Areka hari abo dusangira uducupa twinshi ku muhanda. Hari n'abo duhurira mu nzira bose, ndabahamagara mbabwira ko warembye. Wagiye kubaguzaho kugira ngo nirwaze. Nta wanguza, ntawe ukinyizera. Ni ubuhemu bwawe. Aza wa mugore we, kuko urabona n'inzara iranyishe ukankubita kuko. Iyo barakoze kera se tuba dufite inzara? Umva rero. Kare wowe wigarutse uyajyana mu nzoga. Umva rero, ugiye kwirwaza. Ntabwo ndi bwitwaze. Ese Marigarita koko? Genda ujya kubikuza mu nzoga wagenda gushyiramo hama wumve. Inzara koko, mwabantu mwe koko. Ishaka kwica. Noneho irampitana n'imva. Marigarita, tujye inama. Ugiye kwirwaza, uryame hano hasi, mpamagara abavandimwe n'inshuti zose ziza. Noneho wowe uraba uryamye hano hasi ku gasambi, uniha, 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 urumva? Uniha ariko cyane. Noneho nibahagera uraniha nk'inka cyangwa ingurube, sibyo? Noneho nanjye ndaba ntakamba mbabwira ati umugore wanjye amaze amezi 5 atangiye kurwara, noneho muri abiri noneho wararembye. Ni ukuvuga ngo uraba uryamye nyine, bahite baza bose basanga uri kuniha, urumva? Noneho wiyoroshye yorose mu mutwe, noneho baze nyine bakugirire imbabazi. Nawe nubumva ujye uniha cyane, unihe ngo cyane. Ubu uri Mbese kubona mbishobora no mu nda? Urabishobora. Haranyishe. Yego, ufite inzara, ndabyumva, nanjye yampitanye pe, kuko nta Si ukubera wese uba utarakoze uyajyana mu nayo dukoreye ukayajyana mu nzoga. Wa mugore we, n'ibisambu ntidushoboye kubihinga, twarabyatishije. Warabyatishije? Banza wumve ibyo nkubwira. Guhemba. Ugiye kujya mu nzu rero, noneho uzane akarago ukarambure hano, sibyo? Noneho Ariko nibitarya ni ukuri nizere ko bikunda iyo mitekamitwe yawe. Wa tuza, tuza. Rero. Ntabwo nakongera kuburara nijoro. Urashaka aho wiba, ntabwo urongera kuburara. N'iki gihugu cyacu ngo ni kanyarwanda kiba cyatoromye. Cyaguma hano se? Ntabwo N'inzara kiba ikintu cyagiye ntabwo kirako kwishakira. Bikomeye ngo gisigaye kiba, ntumbaze. Umva rero, wowe rero ngiye gutangira mpamagara inshuti n'abavandimwe, wowe urahita uzana umusambi uze uryame hano, urumva? Uri kunyuma? Icya mbere ni uko biri buduhire, ariko nibitaduhire nimugoroba uhita upanga aho ujya kwiba turya. Turatuma akanyarwanda. Uratuma akanyarwanda he? Ngiye kubahamagara, sibyo? Kagatelefone se mu mama kari hehe? Gusa sinagataye mu kabari. Nyumvira. Ubona ko nywera inzoga ukabura yo guhahisha. Umenye kari hariya mu nzu. Okay, noneho genda uzane ikirago, sibyo? Uze urambure hano, ubundi uryame. Ihute, birakunda, humura. Nidakunda icyo nuko Humura, uzane n'ako gatelefone ntangire nteke imitwe. Ariko satani ni umugome, uzi guhinda satani we, uzi guhinda. Ego gakwa, sha ntabara, ni ukuri kw'Imana pe. Ntabara pe, ntabara, umugore wanjye yarembye, yarembye n'impamo y'Imana, ahubwo arampfanye. Gira bwangu, gira bwangu, ntabare pe, ubwire n'abandi benshi cyane bantabare, kuko umugore yandembanye n'impamo. Ayiwe sha, bubanguke n'impamo y'Imana, muze mumfashe, yandembanye pe. Oh, mbega madamu we, ararembye cyane pe. Sha rwose pe. Nta kibazo. Sha, mana yanjye koko, madamu wanjye. Sha, mana yanjye. Sha, bantabare pe, bantabare madamu. Ako koko ndebera n'impamo y'Imana, utararambura igisambi koko, utaragishyira aha ngaha. Mpamagaye uwa mbere Gakwaya araje, urumva? Shyira hariya na Rudomo araje. Dore ndebera aho ushaka. Na Rwabukwisi araje. Gira bwangu, basangwe uryamye, ubwo basanze utararyama. Gira gutya aho ngaho muri uryamye, ryama aho ngaho. Jya vuba, jya bwangu, badasanga utararyama. Iyi, reba hano. Bumbura umunwa wawe, bumbura umunwa wawe. Iyo bose mu mutwe. Gutya. Utitire nyine. Gutya. Bikore numve. Yego sha. Nahamagaye bose baje, Gakwaya, Babukwisi, Rudomoro, bose nabahamagaye. Ndakeka abambere bagiye kugera ahangaha. Kutavuga se. Ndicaye we. Yego, komera. Umeze Gakwa. Eh, Sha, ni amakuba wa muhungu we. umeze ute? Sha, ni ibibazo, ni impamo nyuma sundorera se. Cecuru yarwaye. Sha, yarembye, ni impamo. Icara. Ariko uretse nkuzanira agatebe. Eh, Nta bundi twarembye, twagagaye pe. Numva ah. Oh, sha nawe ubundi se ni ukwihangana pe. Ko marigari warembye bigeze aho? Eh. Ni amakuba pe. Ay, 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 sha. Buriya rero nanjye umpamagaye rwose, nari najya kwikorera urutoki rwanjye, ndavuga ariko se umuvandimwe yampamagara muzehe nanjye kubura ngo umuturanyi wawe narwaza ibibembe wo gukosha ikirago nawe ko ejo nanjye ari igihe nagukenera, nuko ndavaneka mfate iya mbere nze mbanze menye ukuntu bimeze. Sha, Sha, nawe ubundi yewe sha. Sundorera se, yarembye pe, umuriro wose. Nta kintu muhaye? Sha, namuha iki wa muhungu we? Kureba imifuka iba yambaye ubusa, nabahamagaje ngo kugira ngo ngwaneho nk'inshuti zanjye. Rwose nta kibazo pe, nawe urabibona rwose. Dore yashyuhiranye rwose, afite umuriro. Yarembye pe. Nawe none se nabigenza nte koko, kureba ubukene bumeze nabi hanze aha? Ubu njyewe biba byankomeranye nanjye mba numva mbuze ikintu ntabwo urabona ko arembye pe. Gakwaya we, uragira uko ngenza pe, uragira uko ngenza ndebe ko namutabara n'impamo y'Imana. Ntatumye agakoma. Eh? Ntatumye twa kinyarwanda byibura Sha, ndamushakira. azabashe kunywe arebe. Humura mada, humura pe, humura, inshuti zaje zirangwanaho, ndareba uko na Zere, reka nkubwire, nanjye nta kintu nari udukaha twanjye ntabwo ndajya kutwaha, ntabwo turahisha neza, ariko dore n'utunyanya byose ni hatari, ariko ntabwo nabura 500 ugira utya utambike Yego, we shaka hirya urebe ukuntu wamwiranja Agakoma. Umushakira agakoma ka rutuku umuhe urebe ko yagarura ubuzima, noneho nanjye reka ngende njye kureba ukuntu nakora urutoki rwanjye. Ejo ndashaka kubyukira mu ikawa nkajya kwaha ziriya kawa zirimo, nkareba yuko navanamo, none nivuye nimugoroba ntacyo nzagaruka mbanze menye ukuntu umuvandimwe ameze nawe ukuntu umeze, kandi ukomeze kwihangana muzehe. Sawa rero muzehe, sawa, murwara ubukira. Ntabwo mbashije kumuvugisha, numva yarembye cyane. Ariko urakoze. Ndicaye. Komera, komera gakoma. Ndicaye, ndicaye. Muraho neza? Yamaye. Inshuti zanjye zose. Arapfuye. Uraho. Mukomere, ndica. Yamaye. Icara hafi aho, umudamu wanjye ararembye. Shaho se ndicaye. Yicara. Gakwaya Icara se. hepfo, Gakwaya. Gakwaya we. Icara nawe. Niko se. Icara. Ndicara umuntu arembye. Yarembye pe. Ndica. Uyu ni Marigarita. Ni Marigarita, yandembanye wa muhungu we. Sha, noneho makuba yateye iwanjye pe. Ibise byo noneho ni ibiki muri uyu mudugudu? Sinzi indwara yarwaye, yafashwe amaze iminsi arwaye, amezi ayangaye arihiritse, ndebera nawe. Ndica. Naramubwiye ngo ajya kwa muganga arananira. Ndica amaze igihe kingana iki arwariye hano? Ni igihe kingana iki? Amaze hafi amezi 2. Yamaye. Ariko se ndica, umuntu ungana nawe agira umurwayi mu nzu umeze gutya, urangiye gutya wenda gupfa. Ese Gakwaya, Amezi 2 akanda ashira. Kubizi n'agacupa kanjye nirwaga ku muhanda hataha yarembye. Gahibaza. Kandi nakubwiye amacupa ya ndica. Ese Gakwaya, ariko mana ya Amacupa yasimbuje umugore wa Marigarita. Umugore yagiye. Dore no kuvugishwa, dore nanjye byakomeye. Ye Marigarita. Marigarita. Uwo umuntu ari muzima. Ndetse si kwenda gupfa. Icara ahangaha. Ako si wanyicaza. Umuntu arimo arapfa, ngo bica. Ako gicu nawe. Margarita wanjye. Gushaka ukuntu ugenza. Ukuntu tumugenza, turebe ukuntu twamuza kwa muganga. Gakwisi rwose. Yashyuhagaye. Gakwaya yamfashije. Ubu ni uburozi, ubu ni uburozi tujyaho bina. Ebaye. Aba marigari. Umuntu ari bubacike. Niko nica. Ese wari mufite mituweli? Muri kubyumva ko umuntu yarebye ko Umuntu yagiye. Mituweli yo ntayo. Ntayo pe. Ndicu ufite mituweli? Ntayo. Nta mituweli mfite. Ibi byo nyamvuga. Agacupa kararikoze. Ako mana. Nta mituweli agira. Ibaze niba nta mituweli ufite urabigenda. Iri ni isomo nanjye ndaribonye ryo kudatanga mituweli. Ibaze. Nanjye siba mu kabari. Kanyesu. Nasiba mu kabari ariko ndeba. Mwumve babwire Akabari rero. ko ku icupa warirara. Kanyesu. Nawe Gakwaye. Mwumve babwire. Ni ibi njya mpora mvuga mu nama. Uti mwishyure mituweli, mwishyure mituweli, mufate ubwisungane. Ako dore ndicaye. Yarabariye mu icupa. Ase Gakwi. Ntago yumva habe na gato. Nose umugore wa Gakwisi kapfa. koko wabigenza gute? Ko ntarara agacupa. Mu myaka ngezemo. Niyo kubona agacupa. Nyumvira ukuntu basaza. None uyu mugore wa Marigarita. Uyu mugore wa Marigarita ubu ngubu urabona ameze ate? Kuribona. Ngo se rya cupa ryawe umuhasome turebe ko arisoma. Oya rwose. Ngo se mituweli mu nzu tumujyane kwa muganga turebe ko uyizana. Mituweli ntayo. Ahubwo se nta. Ese ndica ubundi ugira iki? Mituweli akoze mituweli. Gakwaya yamfashije. Oya, ujyane kwa Bubiretse. Ujyane kwa Bubiretse. Okay. Mumfashe. Ndica mubwire. Nubwo uri umuturage mubi. Ariko banza wicare kwanza. Banza wicare. Oya Gakwisi. Banza wicare. Oya banza wicare. Gakwisi rwose. Oya banza wicare ndica. Banza wicare. Uyu muntu Rwose ndwanaho. Ndwanaho ndebe ukuntu namufasha nkamujyana kwa muganga. Umuntu arimo aragenda. Ndebe ko basanga ari n'inzara ariko si inzara. Ndebe uburyo nanamuhaye. Ndica uvuze? Ntagaheruka no kurya rega ubukene bwarangiye. Ese kudasiba kunywa icupa buri munsi? Buryo ibi byose turimo ntacyo bivuze. Uyu muntu akirebye hano kandi akeneye kujya kwa muganga. Ihangane Ngombwa tumufashe agere kwa muganga. Gakwa. Akaragenda anyweye Ibintu uvuze ndica. None se urukomeza ngo Kuva rero ndicaye. ibyo mituweli tuzabijyamo nyuma. Ubu ngubu tuvugana. Hari umwana wagiye kunyahira utwatsi tw'inka. Ubu nari namubwiye ati nuze ndibuze ko guhemba sha. Ubu ngubu igihe nakubwiye ntabwo ujya wumva. Ariko Gakwaya yagufashije. Gakwaya yamfashije ngiye kugura agakoma. Yampaye agafu. Ahaburaga y'agasukari. Ngo ndebe ko namugurira agakoma akanywa rwose. Ko muragura. Ako se ndica. Ako se ndica. Ikintu cya Ko tuzanye mu mudugudu wanjye. Aho ntibyaba ari byaba. Bwa butekamutwe Oya bwawe. ntabwo ari ubutekamutwe. Aranywa igikoma kire. Mudugudu urabizi. Ndica. Urabizi Gakwisi mudugudu ntabwo ibintu nabiteye. Umugore wanjye ararembye. Ntabwo ari bwa butekamutwe bwawe ndica. Oya rwose Gakwisi. Ntabwo ari ubutekamutwe ni impamvu. Okay. Ndica reka mbyemere. Ariko nsanze ari ubutekamutwe. Nazahita ngukura mu mudugudu wanjye burundu. Nta kibazo. Okay. Ariko mumpe rwose ndebe ukuntu namushakira agakoma. Agakoma. Ntabwo aranywa n'agakoma. Okay. Se nta kibazo. Yego sha. Reka ndebemo hano. Haba 500 nari mfitemo. 500. Yego. Nangiye guha umwana wagiye kunshakira utwatsi. Mada ihangane njye kugushakira agakoma n'impamo. Ariko se nzagiye kukubona mu kabari. Agacupa koko. Aha, leta niba atari ndicaye nzi. Ndica. Aya mafaranga ntabwo uyanywera. Ntabwo nyanywera n'impamo. Genda ushaka agakoma rero. Ese cya gihugu cyanyu kiri hehe ubundi? Cya gihugu cyanyu cy'igisambo kiri. Ikihe se sha? Cya kigo Kanyarwanda se? Kanyarwanda. Aha, urasa ndacyamugira. Yicaye se muramuha amafaranga. Asanga yagiye kubeyabeya mu muhanda. Okay. Ko gutinzamo. Ariko se aho kujya ujya kumushakira igikoma. Uyu murwayi wabanza tukamufata tukamujyana kwa muganga. Kwa muganga nibyo nanjye navugaga. Ahubwo noneho nkahamagara madamu wanjye akazamukana igikoma akadusanga kwa muganga. Kuko uyu mudamu wararembye. Abanza ajya gushaka agafu. Marigari, tuzaho mama tugiye kujyana kwa muganga. Mu ntara kwishe. Humura mama nta kintu uri bube. Nta kintu uri bube. Kamanza ajya gushaka agakoma ku muhanda. Ya? Agasuka. Akira nanjye yasenyisa tuzabe ngo sinagufashije. Nita turagufashije. Inshuti ni mwebwe urashaka gakwa nawe wakoze. Uyu mugore nawe shaka Uzongera ayo makosa. Marigari. Aya makosa yamveho, ushobora gushiduka umugore Ese akugenda. muzanire udukweto, shaka udukweto mu nzu uzane hano. Ushobora gushiduka yagiye. Kamanza yaje kureba ukuntu namushakira agakoma. Oya, nica, oya, agakoma. Do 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 do, ndebera, ndebera. Nese hano habaye iki ko ndeba abantu? Ndebe. Uyu ni Uyu uryamye. ni uryamye hasi, nyoko. Arandeba wagiye he? Sinzi yagiye gukura ibijumba. Nzajya gukura ibijumba byo guteka. Kanyarwa. Ye, njye ni Uvuze nguki? Nsubiriramo. Umva ukuntu njye bimeze. Njye mvuye aha ngaha mvuze ati kambe nigiriye ku muhanda kumva ndebe ndakubona abona wenda ntunsamuza. Ujya ku muhanda, nyoko umusize he? Njye musize aha ngaha mvuga ngo agiye gukura ibijumba tuntu uko. Marigari. Urumva? Uyu ntabwo arwaye. Marigari, urarwaye? Nica. Ubwo rero Reka nkubwire. Oya, mbwira iki gihe. Umva, umugore ntabwo arwaye. Uyu muntu ntabwo arwaye. Arwaye aka kazi yaba arembye. Urabona uyu muhungu yarananiye, so ubizi ko ari igisambo. Si umuhungu wawe nubwo ari Ntabwo igisambo. yaherukaga ahangaha n'impamu pe. Aya? Ntabwo yaherukaga. Ntabwo mvuye aha ngaha nzamutse nigiriye ku muhanda. Ako kanyarwanda. Ariko mumenyereye papa, mu mudugudu amanyanga ye. Oya. Unkozeho. Oya. Mpereze. Unkozeho. Njye mvuye aha ngaha ngiye ku muhanda. Oya, Mama. nica, uvuze guki? Ni amanyanga. Ntabwo akibaha. Ntabwo akibaha kandi araza hano kugira ngo ute. Hano ngaha. Ubwo yaje guhurumba ko Ariko twatetse. se papa ko None ntabwo ahubwo nyine nzi ko ibijumba byahiye nje kwikorera mu nkono, none nsanze ngo yarembye Ariko se ndica. ararwaye. Ndica. Aka kanya. Ndicaye. Ndahumba. Ujya kuba umuyobozi waciye muri byinshi, Marigari. Mbyumva. Marigarita. Nyamara ararwaye n'impamu. Oya, njye ibyo nkubwira kumva, ibyo nkubwira njye mbihagazeho kumva, mbihagazeho. Wasanga amanyanga yawe nawe ibibazo. Ngiye kukuzana umuntu n'umugore wawe uri kwijyaho cyangwa nkwereke. Muteke ibi Byuka. bintu neza. Byuka. Arakomeza kwiriza Ashobora kandi kuba arwaye. Oya, ashobora kuba arwaye, ni ikitongo. Uyu mugore ntabwo arwaye. Ikitongo, ashobora kuba Kandi arwaye. umuhungu we arimo aravuga ngo reka ajya Njye gukora. mvuye aha ngaha ari muzima reka. Akanya se. None se Ni igicucu. Ariko se Gakwa, Gakwa, ubu turizana, ndicaye, turizana ukanyarwanda, ubu turabigeza gute? Uyu nguyu ni umuhungu we. Ni umuhungu wa Margarita. Uyu mugore agira mituweli? Reka reka, nta mituweli tugira. Nta mituweli mugira, uvugishije ukuri aho ngaho. Uvugishije Nta ukuri. mituweli Ndica. tugira. Ndicaye. Umwana ntabwo abeshya, umwana we ntabwo abeshya. Mudugudu. Ese ndica? Yego, mudugudu. Reka nkubaze ikibazo kinsubize. Uyu Marigarita, kugeza uyu munsi wigize ubwira umuturage wese ko ufite umugore warembye? Ndababwiye ariko. Wabwiye n'ibyo warambwiye? Ndababwiye. Ibyo warambwiye? Nangaga kubabwira kuko ntabwo ararembye cyane. Twe yahereye ryari? Yahereye ryari arwaye? Yahereye asize amezi 2. Amezi 2? Amezi 2. None se ibijumba bivuye gukurana? Amezi 2. Akabijumba bikuye. Itonde, itonde, umva sha, genda hariya mu nzu urebe ko hari umufuka w'ibijumba uri muzana hano. Umufuka? Genda Yagiye gukura. Yagiye gukura ibijumba. Ko bihari. Genda urebe Genda ko hari ibijumba biri mu urebe kuko yavuye gukura ibijumba. Njye Marigarita ejo twarihuriye agiye ku isoko. Marigari, mwarahuye? Amezi 2. Marigari. Ntabwo arwaye. Umaze iki gihe cy'urwaye, Marigari? Ntabwo arwaye. Ntabwo arwaye. Marigari, reka turebe ubundi. Ntabwo arwaye. Arwaye, Marigari. Ntabwo ari ibyacu. Katurebe niba atari ibyacu. Kanyarwa, zana sha, zana Nta hano. bijumba nyine asize aha ngaha. Zana hano sha. Nta bijumba arasize aha. Iyi migozi si iya none hasi. Si iya none hasi. Si njye. Ngaho. Si umuyoboro. Njye nta bijumba nageze nsiga aha ngaha ngenda ku muhanda. Debere. Njye ndambuye ubutekamutwe. Nta bijumba nasize aha. Ndambuye ubutekamutwe. Ye? Ase wa mugore we koko. Ndambuye ubutekamutwe bwawe. Urakize se? Niko Gakwa. Urakize. Niko Kanyesu. Ndambuye ubutekamutwe bwawe, ibintu byose ni wowe wabiteye kugira ngo ubutekamutwe bwawe. Wa mugore we koko, waretse ko. Urabona igihe uba watetse, nshimye ko na mudugudu ahari. Ubutekamutwe bwawe bwose njye ndaburambiwe, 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 ndaburambiwe ubutekamutwe. Uko twe twa Uko nayoboye n'ibizabiyobora gute koko? Ubu bintu mwabipanze ngiye ko. Hasi mwamubara. Mba numiwe. Nabyanshanze. Ibi byose ni ndicara wabipanze, njye ndambuye ubutekamutwe bwawe. Marigarita! Marigarita! Yego mudugu. Ceceka! Sindicaye se byose ubona? Ceceka! Wowe ufite ijambo hano. Yego, umuryango. Ako ndica. Ndicaye. Yego mudugudu, ndakubona. Reba ubutekamutwe bwawe. Erega mu muyobozi rwose. Ndica, ibintu byenda birambiwe. Niyo wifata ugahagurutsa abantu bangana batya. Nanjye umuyobozi ndimo. Reba Gakwaya, reba Kayesu. Nagize agahinda. Usiko wazica n'umuntu wowe ngo baze tujye gushyingura. Erega mudugudu, rwose ibintu biri kubera ahangaha ni agahomamo, inzara imeze nabi hano. Oya, ndica, nta jambo ufite. Inzara imeze Nta jambo nabi. ufite hano wowe Gakwa, ibintu nabivuga hirya. Ja, njye numiwe, numajije kumirwa biragenda birandenga, ngira agahinda ko isuku ntiyabamagaye ngiye kwikorera mu rutoki, gukora urutoki rwanjye. Kanyese ko ndabona yumiwe. Ubu njyewe ndi kwibaza inkiki nabikorera. Mariya, reba hano. Ese ibi mwabyize muri iri shuri we na Dicaye? Tumaze iminsi 2 tutarya. Mumaze? Iminsi 2. Abakonye bavuye mu isoko. Umaze iminsi utajya, ejo ntabwo wavuye mu isoko? Isoko ryo kwimara. Ntabwo nari nagiye mu isoko, nari nagiye kureba inshuti yanjye, ndebe ko nayiguza 2. Agashakoshi wari ugiye wari None ibijumba uvuye gukura? Ntabwo biriya bijumba, imigozi yo niyo gutera, ntabwo ari ibijumba. Ne eh? Ntabwo imigozi yo niyo gutera. Kandi gukora ibijumba. Kandi umuhungu wambwiye ko uvuye gukura ibijumba. Biri hehe se? Kandi wasanga nabyo uvuye kubyiba. Munda yaranyishe we. Dore ko mutajya mwumva ko wandicaye. Mudugudu, munda yaranyishe we, munda we, mudugudu we. Niko Gakwa, ko n'ubutekamutwe bwa Marigahita na Ndicaye mutugejeje hano, ibi turabikoraho iki none? Ubu njyewe numiwe, ariko uyu musaza agomba gufatirwa ingamba muri uyu mudugudu. Sha, nibyo. Kuko ibi bintu birakabije, yabigize akamenyero, buri munsi, buri munsi ndicaye, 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 ndicaye. Gusa ibyo twazabivamo, uzi ukuntu amurutuje. Ndica, wumvise? Aramutuje, nza nirukanka nje gutabara ngo umuntu yarembye, yarembye, nze gufasha umuvandimwe, nanjye nje aho ndibaraguza. Uje gufasha umuntu ngo yarwaje? Ngo yarwaje, ngo umugore Eh, ameze nabi. sinarwaje. Nibere mu rutoki rwanjye hagiye hirya y'iwanjye, ndimo ndakora Sinarwaje. insina. Wibeshya, Ikawa wibeshya. zanjye si ubu nazashye. Mariga nawe ucecetse, ucecetse nawe. Niko Kanyesu, we ko mbona wumiwe? Byore, ubu nabuze n'icyo navuga njye. Ariko se iyo wifata we na Ndicaye mugapanga uburwayi hano? Njye umva, ariko ntabwo uri kundi kugusobanurira. Oya, rekera. Mudugu. Rekera, ntacyo unsobanurira. Na yambwiye ngo ninirwaza arankubita agafuni, ngo sindi bururaremo runo rugo, maze kwa kiriya gihugu cyanjye cyari cyagiye, Umva kwa kiriya gihugu cyanjye cyari cyagiye, maze ubundi Ese Gakwa? mpita mbikora. Ubu ko nayoboye koko ntacyo mu bibazo, ubu ikibazo ni ikemura gute? Ndica, wetse amahane ufite, Ndica. Gukemura ibibazo. Ntabwo musaza. Ndicaye, ugomba kumenya ko ugomba kumufatira ingamba kandi zikomeye muri uyu mudugudu n'umuyobozi wacu kandi twatoye. Gakwa, ibyo uvuga nibyo? Uri mudugudu, uriya musaza tumufatira ibyemezo kandi bikakaye, ubundi narangiza njyewe ubwanjye abanze ansubize amafaranga yanjye nari muhaye ngo ndimo ndafasha umuvandimwe w'umuturanyi. Kuko se muyo reka Gakwaya muvuge. koko. Ubundi ubu Ko ntayo- mu rugo ni mu rugo ni aho gutekera. Kandi ubwo ngubwo nta bwiherero Ntabwo bafite. nagira ivangura n'igenda. Ngiyemo uzi ukuntu Kuko nta bindi bintu njye nyiri muri ibi bibazo. Ese yagira ubwiherero gute? Icupa rya buri munsi, Ndicaye. Amafaranga yose. Ndicaye, ninde wasinze? Ni Ndicaye. Ninde wibye ihene? Ni Ndicaye. Ariko se Njyewe n'amafaranga yanjye nigendere. Ha. Ako se Gakwa? Oya, nta byawe. Murabinkoza koko ibi ngibi? Mpereza. Ahubwo dore Gakwa, mutuje. Oya, ariko se muyobozi, njyewe Bamutuje, dukemure ikibazo, ntabwo birarangira. ntabwo nazabihora. Oya, tuza. Kuwa mbere, kuwa kabiri, Ntabwo kuwa birarangira, Ndicaye. akazi. Ndicaye, umva icyo gikurikiyeho ngiki: muri uyu mudugudu wanjye urarambiranye. Kamereze nigende. Kamereze nigende. Njyewe ibyo bintu bikemura wenyine. Ngo Ubwo iki Gakwa? sinazabihoramo.